Uyu nawe bita Faraj yaraje kuri izi mbuga nkoranyambaga, ba bandi bagendera mu gufana, bagendera mu bintu nk'ibyo ngibyo byo gufana, baratangira ufate iyo sura ababyeyi bacu bagize uyambike nabi, ntabwo bikunda. Kala ibyo nzabigarukaho, ngaruka ku biganiro mwagiye munkoraho, bereka urwego rwanyu ukuntu naje kurufata. Ntabwo ikintu nari nakabasubije mu biganiro byose mwankozeho birenga 4, mumvugaho, mubeshya abantu uwo ndi we, muvuga ibitari byo. Ndabibasezeranyije, ndetse n'abandi banyeshuri bari kwiga, si mwe gusa. Uba ufite imyumvire y'uko kwigisha ari ukuza guhangana, hanyuma Imana indinda gutyo, izo nkubiri zose sinazigira, kuko bamwe baje kubona ko ibyo navugaga ari ukuri. Kugira ngo ubone ko ibyo navugaga ari ukuri, mbere muri comment, ariko twaje no kubimenya. Kandi baca umugani mu Kinyarwanda nanone, iyo migani narayiciye, ngo nubona abazimu bazenguruka iwawe, ntuzangire ngo ni wowe uzi guterekera kurusha abandi. Uyu mugabo bita Ari Pepe, kuri icyo gihe wumvaga ko abantu bamufana cyane, bamufana.